nkuko wamenye ko yewe nacecetse ku giti cyanjye ndavuga nti ibyabaye it's enough nimba koko nimba abonye ubufasha reka ubufasha bukorwe ko bugomba gukora nkuko wamenye ko ubasaba imbabazi muri rusange abakubonye nabi abataragufashe neza mu gihe byari bimeze muri kiriya gihe nkwisabire wenda ushobora kuba nta bushobozi ufite bwo kuba wavuga wenda kuko icyo ndashaka kuvuga nagira ngo byibuze tuzafate byo ni sawa ariko none umuntu ugiye gusaba imbabazi muri kurebana ntago ugenda no mutwe gusa hari icyo ugenda ufite njewe kabone nubwo nawe nta bushobozi ufite ariko uko bagututse kose baragukurikiranye barabibona barayireba nubwo ari ibyo gusa nindi nabahaye amen y'Imana bigize bayireba nanababwira nti bayisure bayirebe kuri manzi no sante aho iri muyirebe agasesereza adashyira n'umuco kuri ako kantu byibuza cyane abantu bishyira mu mwuga batafite umwuga w'itangazamakuru kugira ngo babone icyo barya babone uko babaho ariko nabo nigeze kumva bivamo bavuga ngo ndabanza nkitamo ngo nabanza nkitamo kugira ngo abanza agashyiramo imiriro kugira ngo abone amagambo agashyiramo ibiyoga ibiyobyabwenge byose kugira ngo abone amagambo bisubire nk'uko byari bimeze mbere so icyo kintu sinacyanga kandi cyane ko ari byiza gusanga umuryango ukawukorera ibyo ukoze byose ukabikora ari umuryango ukoreye cyane ko mbere najyaga mu igaraje ngatoragura inyuma iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye Yes, kanizere ko ukomeje kunyegeza cyane wowe wakoze subscribe kuri Manzi Innocent TV nizere ko umeze cyane nawe utameze neza ejo uzamerwa neza uko ibyisi ni gatebe gatoki uyu munsi ushobora kuba umeze neza ejo ukamerwa nabi nibisanzwe ubuzima niko buteye ari gihe uramuka neza hari nabo bavuga ngo waramukiye iburyo cyangwa ibumoso ngo sinzi nimba bibaho hari ababyiza ko ariko biba ariko Imana ibarinda aho muri hose ndagusuje wowe uri mu majyepfo mu majyaruguru basirazuba n'uburengera bwaryo abari mu mujyi wa Kigali hanze y'igihugu muri diaspora muri rusange mwese umasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda nizere ko mumeza cyane dite paso nka cyatanga tuzakanza amabere chambre byabuze amavuta y'abademu cyangwa se gahankananiye abagurunyika duhereze ikaze buri muntu wese ushaka kwamamaza ibikorwa bye kugira ngo bitere imbere amagara 0783 688 nimero ziba ziri ku biganiro byacu bya buri munsi y'ubuzimwe ubona indi ibintu bikabasha kugenda neza tugatumikirana aho waba uherereye hose twahagusanga ibihugu byabo byose tuzatubizenguruka muzamubibona mu minsi itaha uko hari igihe tuzanyaruka tugende mu bihugu by'abaturanyi tubasuhuze tubasure turebe uko babayeho umunsi ku munsi tuba ngo tugeze ibiganiro bigiye bitandukanye kanya kuri kamera muri kubona umugabo muramuzi nta mutamuzi mwita Sadunda ikaze akoze cyane kubivuga abantu bakarambirana bivuga bakarambirana sikomeze ayago noneho yagoye ari ibintu atakora ngo kubufa Katusuza ya gahari aba big energy bose muri rusange reka tubasuhuze aho bari hose umuntu araza kureba intro y'iminota 5 ikiganiro cyarakire nyibura ari bita ngo inyogo ye urese agira inyogo ye nyine yoka so nanjye rero ndabasuhuje cyane kandi nishimye cyane kuba mwongeye mukangarura hano ngo tuganire no kuvuga ngo maze iminsi nkuhamagara cyane nimero yawe itaboneka itariho yego kimwe wenda nabandi n'abandi wenda bahamagara bipfe gukunda ariko nyine cyo kora zakunda gusubiza hari igihe bitariho nyine to wera impamvu imwe cyangwa iyindi so rero kugezaho igitekerezo
cyuko hari byinshi byagaragaye, hari uko abantu bambonye, hari n'uko abantu bagiye bamvuga byinshi bigiye bitandukanye, ariko bigiye bitandukanye. So na n'izi saha hakaba hakiriho abamvuga. Rero ni ukugira ngo ngire wenda umucyo ushyira ku bintu bimwe na bimwe. Tubwira abantu none bajya bahubuka bakavuga amagambo batabanje kumenya ikintu icyo ari cyo. Nka kansuhuza umuntu twafana ndamusuje aho ari hereye hose nyamuneka. Ariko iziranyogo urimo ntago ari nziza nakuraburaga abantu nzakora umunsi umwe nzakora ikiganiro cyo kubarabura nanjye gatoya. Reka ngewe kuko urabizi baravuga ngo inka yapfuye ntawe utayiryaho, kandi aho umugabo aguye burya nzaho utwatsi. Yego, hari imigani myinshi abanyarwanda bagiye bavuga, bagiye bahimba, bagiye bashyiraho, hakaza iyizi yunganira. yego, nubwo inka yapfuye ntawe utayiryaho, ariko aho umugabo aguye nzaho utwatsi, kuko ntawuzi icyo bwitwa ejo. Mm. Umunsi ninjye ejo bundi bafashe umwana w'umukobwa baramufunga, bamwe barishima abandi kumufunga habayeho ntuza nyinshi cyane, tokative habayeho kugaruka mu bintu bye cyane. Bamwe barishima, abandi barababara, abandi bigenda gute atarafunzwe, abandi ntago yakabaye ajya mu rukiko cyangwa ngo afungwe akatirwa, ahubwo yakabaye ajya imageragere. Ndetse bavuga byinshi, so afunguwe nabwo bavuga byinshi. Urumva ntawunezeza rubanda, ntawushimisha rubanda. Rero nanjye hagiyeho akantu habayeho tayari iminwe. Nicyo rero nenda ngo ibwirire abanyarwanda, ibwirire abantu badukurikira bari hirya no hino. So nyifite rero ayo mahirwe yo kuba nakivugaho icyo, ndabanza mbere ya byose ndabanza kwisegura ku bantu babibonye bakabireba nabi, cyane cyane ndisegura ku miryango y'impande zombi. Cya kabiri ndisegura ku muryango nyarwanda utarigeze ubibona neza, cyane ko hari abanditse mu komenti bavuga ngo u Rwanda ngo n'ubundi ngo rigeze gutya n'abayobozi ngo ntaki bla bla. Urumva abantu bamwe mu nyangarwanda cyane interahamwe nangwa n'abandi, kuko Imana ese mbere yo kubivuga ninjye surabihimbye, ibyo bizina ninjye wabishyizeho. So abo rero banga u Rwanda nibo bababonye aho bahera, bakazamukira ku kantu gato kabibabonye, babona yuko nta buyobozi buhari, kandi bakabona ko abantu bose ari bamwe. Niba ngewe nka Saduna nkoze ikintu kibayeho runaka, n'ubita batangira bakavuga bakabona aho burira, n'ubundi twarabivuze, nta buyobozi, nta kintu kigihari, niyo mpamvu idegembya, niyo mpamvu bakora buri kimwe. So mboneraho rero kubwira abo bantu b'ingeri zombi, hari abantu beza dufite, hari n'abantu bameze batyo b'inyangarwanda. Rero ndagira ngo mwese mbabwirire hamwe kuri icyo, kuba byarabaye ntabwo ari njye byaturutseho nyirawe, ahubwo hari ibintu biba biri mu muntu, cyangwa se ibintu bikoreshwa n'umuntu. Nanabonera kubabwira ati kuva biriya bintu byaba bigeze bongera kumbona, ndumva barambonye kuri social media aho rimwe, kandi ukwezi kugiye gushira. Urumva rero nyuma nahise mbura, njya kwivuza, nivuriza mu gihugu cya Malawi, baramvura ndongera mera neza. Urumva rero ni nayo mpamvu hari abatarabimenye, kandi si ngombwa ngo ibintu byose abantu babimenye, kuko niyo bimenye ntacyo ukora, ahubwo ni ukuzamura umuntu cyane. Hari abantu batize, burya kwiga nabyo ni byiza. Ubona akantu aho kugira ngo agasesengura uko bikwiye, agasesengura agasesereza, adashyira n'umuco kuri ako kantu. Cyane abantu bishyira mu mwuga batafite, umwuga w'itangazamakuru, kugira ngo babone icyo barya, babone uko babaho. Ariko nabo nigeze kumva bivamo bavuga ngo ndabanza nkitamo
ngo mba nabanze nkitamo kugira ngo agashyiramo imiriro abanza agashyiramo imiriro kugira ngo abone amagambo agashyiramo ibiyobyabwenge byose kugira ngo abone amagambo aza kuvuga. Yego rero ibyo bizagira umwanya wabyo, bizagira igihe cyabyo. Burya iyo uhuye n'ikibazo ugomba kwitwaraho gake kugira ngo ubanze usabe imbabazi, ubone ko baguhereza imbabazi ku bw'ibyo. Ni ukuri kuri ibyo byabaye, umucyo uriho ni uko bitari ngewe. Nyuma yaho mwarabibonye ko nagiye kuba mu rugo rw'uriya mukobwa, biza kumbana ibibazo, aza kuba intambara itoroshye. Ubwo rero nanjye baje kungira inama bati wowe hari umushuti wanjye uri Malawi niyo wampamagaye agira inama, arambwira ati ibintu urimo cyangwa se ibintu bari kukubonamo, ibintu turi kukubonamo ntabwo ari ibyo, ushobora kuba utari mutaraga, tuzaza unsureho. Ngiyeyo rimwe, namazeyo icyumweru, nibwo yamvuye ngarutse ndi mushya. Rero burya umugabo niyo mpamvu navuze abagabo mbwa baseka imbohe. Njyewe gusaba imbabazi si ubugwari, ni ubutwara ahubwo. Kamye imbere yanyu mbasaba imbabazi abanyarwanda muri rusange, inshuti zanjye zari zisanzwe zinkurikira ku byiza ndetse n'ibibi, ndetse n'abandi muri rusange mwabonye biriya bintu ntabwo byari bikwiye. Gusa njyewe mfukamye imbere yanyu ku mutima wanjye woroheje, nciye bugufi, mbasabye imbabazi. Ndahaguruka hano ari uko mwese munyemereye ko mumubabariye, kandi mu by'ukuri ibyo ngiye kujyamo cyangwa se ibyo ngiye kubereka si ibi ngibi nk'abanyarwanda, si biriya mwabonye, ahubwo ngiye kubereka indangagaciro kanjye nk'umukristo, impinduka zidasanzwe nk'umukristo. Ndizera ko abadukurikiye kano kanya hari ibyo bari kubona, kandi umuntu uciye bugufi agapfukama ntago aba ari uko aba ari ubugwari, ahubwo aba ari ubutwari bwo kugira ngo byibuza wowe wabonye umuntu, wabonye ibintu bibi byagaragaye, byibuza nawe ugira icyo utekereza. Kandi koko nyamuneka mujye mugira umutima kuba mwabasha guca bugufi, musabe imbabazi aho mubona mwakosheje, musabe imbabazi. Manzi umeze neza, tuza uzakomeza ubundi ubutwari nukumenya ko hari kosa wakoze, ugasaba imbabazi aho wakosheje, ugaca bugufi uko nta muntu wagusekera yuko wapfukamye, sibyo? Ibyo uvuze, ibyo utangaje, ndibaza ntawe utabibonye, sibyo? Ihangane uhaguruke ongere wicare. Ndibaza abadukurikiye n'ubundi hari byo babonye, ariko ndiza ntashidikanye yuko bitazasubira mu bigere kuri rwa rwego. Nanone n'abantu bagiye babibona ukundi kuntu, wenda nubwo wenda nagaragaje wenda bira bintu byabaye, nanjye mbasaba imbabazi, ntabwo byari ngewe, nagomba kubikora kugira ngo byibuza haboneke, kuko iyo ntaza kubikora n'uwo Malawi ntawe yabibonye yuko ibintu biba koko. Rero mu by'ukuri hari ibintu abantu babona, yego biba bidashimishije, ariko nanone bajya bavuga, kera nibwo bavugaga bati se ubuzima bwanyu iteka bujya kuri kamera bujya hehe? Urumva ikintu kitagiye hanze ntabwo wakimenya. Urumva rero biriya bintu niba biba byabaye ukagerageza kubibona, niho ushobora guhera ugira n'umuntu inama uvuga gute. Kare nkitangira navuze ku bya Jackie, hari uwo batoreye kuba bahaye umurimo wo kuba umuyobozi wa RMC, nangwa ushinzwe itangazamakuru mu Rwanda. Aravuze ngo yunze mu ryo Thierry yavuze ku bya Jackie, aravuga ngo abakameye Jackie agiye gushyingura impeta, abakameye Jackie agiye gushyingura impeta, nabo bari kubafunga, bagombye kuba barabafunze, ari ababikoze, ari ababakameye bamushyizeho kamera, ari nabo nawe nyirizina. Ati ahubwo nge ndi kubona uwo bagakwiye gufunga ari gute.
uburiya se iyo bataza kumushyiraho kamera mwari kumenya ibyo agiye gukora yari kwisanga ubwo yakoze n'ibindi birenzeho ariko kuba bamushyizeho kamera hari ibyo atakoze kubera ko bamushyizeho kamera yaravuze ati reka ikibi kimeze gutya nari ngiye gukora nkireka ahubwo nkorekere rero kamera ntago ari mbi gutungura gushyira ku muntu kuko iyo nanjye bitaza kuba kuriya nubwo bamwe babwiye nabi nanjye batansize iyo bitaza kumera kuriya ngo hajyeho kamera ntabwo bari kumenya uburwayi bwo mfite ahubwo bo bari gukomeza bagendera nkuko nabimenye yuko wagiye kwivuza ko sinye ntangaza ngo wagiye nkuko wamenye yewe nacecetse ku giti cyanjye navuga nti ibyabaye it's enough nimba koko nimba abonye ubufasha reka ubufasha bukorwe ko bugomba gukora nkuko wamenye ko nabonye ubufasha nagiye kwivuza ntuhuruze kamera ngo uzishyireho yego buriya iyo biza kugenda gutyo ntihari kubura andi magambo avugwa ariko njyewe yaba ibyabaye byose byabaye kugezana n'izi saha ngiye napfukamye imbere yanyu basabye imbabazi kuri ibyo mbishyizeho umucyo kandi mbizeza ko bitazigera byongera gusubira ahubwo tugiye kubana mu bintu bizima bifitiye abanyarwanda muri rusange akamaro so ngewe rero kano kanya ikintu nagira nkwisabire ni iki ngiki wasabye imbabazi wapfukamye imbere y'abantu ubasaba imbabazi muri rusange abakubonye nabi abataragufashe neza mu gihe byari bimeze muri kiriya gihe icyo nagira ngo nkwisabire wenda ushobora kuba nta bushobozi ufite bwo kuba wavuga wenda ko icyo ndashaka kuvuga nagira ngo byibuza tuzafate umunsi tugende tuye gusura umuryango umugore wawe by'umwihariko umusaba imbabazi imbere ye kandi ikindi buriya wenda nkuko hano bibereye kuri kamera gutya byo ni sawa ariko none umuntu ugiye gusaba imbabazi muri kurebana ntago ugenda n'umutwe gusa hari icyo ugenda ufite njyewe kabone nubwo nawe nta bushobozi ufite ku mwihariko w'abafana bakuzi bagukurikirana kabone nubwo hari indirimbo ejo bundi ya Nsengiyumva nawe mufatanyije ariko ndibaza ni yawe n'ubundi mufatanyije yasohotse ibitutsi bikaba byinshi cyane ariko uko bagututse kose baragukurikiranye barabibona barayireba nubwo ari ibyo gusa n'indi nabahaye ya amen y'Imana bigize bayireba nanababwira nti bayisure bayirebe kuri Manzano Sante aho iri muyirebe indirimbo nziza irimo ubutumwa ariko baravuga ngo ntabwo ngo aho wambariye inkindi ukambara ibicocera uvuga ngo ikintu kiriho niba narabaye iyo ndirimbo inyuma yanjye ku mutima wanjye hari ingingimira y'ibyaha runaka uko bagiye muri comment baranuka cyane baranuka akaba ari nayo mpamvu nagize umutima uhagaze ndavuga nti rero aba bantu bakomeje kugenza gutya niyo wakora ikintu runaka kimeze gute nta byishimo wababonamo yego niyo mpamvu rero ngiyewe uze ntindaje ngiye imbere yanyu ndapfukamye imbere yanyu basabye imbabazi nanababwira ko bitazongera ishusho mwambonyemo cyangwa ishura mwambonyemo si iyi ngiyi ishura yahindutse ni ukuri ndabinginze ndongeye ndabinginze mumbabarire tugendane mu bintu byiza kandi by'Imana atari ukugenda mu bintu bidafite umurongo rero kuri icyo wari uvuze ni igitekerezo cyiza cyane good idea ni igitekerezo cyiza cyane ariko kuri ubu wari ubivuze ko amata bamusabira nk'igisigati yego ubwo nanjye sinzi ndaza kugerageza uko nshoboye ariko ubwo ni ku mbaraga zanyu yego nkuko nari mbivuze nabivuze nti abantu bashobora gukurikirana wenda ugasohora nk'indirimbo bakayireba cyangwa se wenda bakajya mu comment bagatukana byasi nuko bakuzi kandi bagomba kugushyigikira ariko ntabwo bagushyigikira mu bibi so kuri ubu ngubu rero icyo nshaka ni iki ngiki ku bushobozi bwanjye bukeya mfite ndetse n'ubwo abafana ku bufatanye bw'abafana ndasabye tuzagende tujye kureba Innocente
mu rugo aho ari dusabe imbabazi mbese ubashe no gushyikira umuryango bisubire nk'uko byari bimeze mbere. So icyo kintu sinacyanga kandi cyane ko ari byiza gusanga umuryango ukawukorera ibyo ukoze byose ukabikora ari umuryango ukoreye cyane ko mbere najyaga mu igaraje nkatoragura inyuma nkagenda nka ibyo bita gusyaga nkagenda nkazigurisha nkabona igihumbi cyo kurya nyuma bigenze gutyo n'ubundi nubwo byakomeje ariko nubwo byagenze gutyo bigatuma njya kwivuza nicyo cyatumye burya ntongera kugarukayo cyane ko hari n'ibindi bimeze gutyo byiyongereye. nsabye imbabazi abantu bose muri rusange bose muri rusange ariko by'umwihariko kubw'ibyo byabaye. Icyo ni igitekerezo cyiza ni nako bigomba kugenda munshyigikire y'abafana namwe tujyaneyo hanyuma nsabe imbabazi ibintu birangire ngaruke mu rugo. So hari abantu rero ngo wenda navuga nabereye ikirumbo mbabira umwana mubi mbabira iki buri kimwe garagaza ingeso zitari nziza cyane. umubyeyi wanjye uri mu Bwongereza witwa Roza usabye imbabazi, kaba mushiki wanjye cyane uri muri Canada bamusabye imbabazi, hakaba Jamira uri muri Canada ni mushiki wanjye ukomeye musabye imbabazi, hakaba n'abandi cyane cyane ba Joseline abantu benshi babanaga nanjye muri ibyo byose. hari mushiki wacu wibera mu Butaliyani ariyizi buryo yagiye aturwanira ishyaka n'abandi bagiye baturwanira ishyaka. Basabye imbabazi babwira ko bitazongera kandi mwongere mugarure umutima wanyu ndabizi muracyawufite mwongere muturwanira ishyaka. hari ababyeyi bacu bari mu Bwongereza bose tugiye tubasabye imbabazi cyane ntibizongera kandi twongere tubane cyane mu bitekerezo tugire inama mudusengere dufatanye gusenga ibintu bigende neza kandi ndabizi neza ko bizakunda. Icyo rero gitekerezo wari uvuze ni ngombwa 100%. ndanagushimiye nawe kuba udahwema kuba hafi yabyo n'ibigeragezo wagiye uhura nabyo ku bwacu ariko ibyo byose ni ibintu umuntu abaye atabyibuka cyangwa atabizirikana byaba ari ikibazo gikomeye. So ibyo rero ndabikwemereye yaba ejo bundi ubwo bushobozi bwabonetse wenda sinzi niba bakubaza nimero yanjye wayibabwira bakanganiriza kagira icyo bakora ndetse nawe wakunyuza ahubwo bufasha ntacyo bitwaye tukareba ko twajyayo ibintu bikagenda neza kandi ndabyizera ko mfite abantu beza bazima kandi ubwo nteye intambwe mfukamye mbasabye imbabazi mbikuye ku mutima burya sinajya gusenga ngo nambara ishati burya kwambara ishati y'umweru ufite imbyiro uko biri kose ishati irongera ikaba itayandura. Sinafata Bibiliya ngo njye gusenga, sinahamagara umuntu ngo dusengane afite mu mutwe ikintu kivuga ko yambonye mu bisheke mu bihuru na hehe ndi muri neza cyane. Sabye imbabazi by'umwihariko abantu bose muri rusange ibihumbi birenga 200 byakurikiranye biriya bintu basabye imbabazi. Sabye imbabazi ibihumbi birenga 20 byagufurowinze kuri TV yawe bagendeye kuri biriya bintu basabye imbabazi. Sabye rero by'umwihariko especially sabye Imana yo mu ijuru imbabazi. Sabye Imana yo mu ijuru imbabazi kubera ko Imana niyo mugenga wa byose, nigena byose, niyikora byose. Nyisabye imbabazi kandi nyishimiye ukudahwema kubana nanjye muri byose nubwo ibyo bibi bibaho iravuga iti mwana wanjye sinakureka. Rero nyisabye imbabazi kandi ndayishimiye cyane ko
ihora ari Imana. Yego, ijambo ry'Imana ravuga ngo Imana yanga icyaha ariko ntiyanga umunyabyaha. Rero nyisabye imbabazi, nyatuye imbere, natura n'imbere y'abantu, abanyarwanda, abakristo, abumva urunyarwanda muri rusange, ndayatuye imbere ku bwa kiriya cyaha. Imana yo mu ijuru imbabarire, n'abantu bambabarire, n'ababyeyi bacu batubabarire, n'abantu bakuru bose babonye bino, bamwe bakajya muri koma, abandi bagahangayika, abandi bakagira ibibazo runaka bitandukanye. Mbese umuntu wese wagize ihungabana, ikibazo biturutse kuri njye, musabye imbabazi. Ikindi nsorezaho, nsabye imbabazi umuryango wanjye wabonye ibyo ukajya muri koma, ugatekereza kwiyahura, ugatekereza buri kimwe. Nsabye imbabazi n'igihugu muri rusange cyacu cy'u Rwanda. Murakoze cyane. So reka tugushimire intambwe uteye yo kuba wabasha kubona ko wakoze ikosa ugasaba imbabazi igihugu muri rusange, ababibonye muri rusange, umuryango wawe. Dusaba Imana ubufasha, kuko niyo itubashije byose, niyo itubasha kuba twabasha kugira ibyo dutekereza, tukajyana n'uburyo twese imihigo twahize. Imana idufashe, dufatanyijwemo n'abadukurikirana umunsi ku munsi. Mwebwe wese mudukurikirana umunsi ku munsi, ibyo avuze murabibonye, ariko nanone mudufashe dushaka uburyo tumuherekeza ajye gusaba imbabazi umugore we by'umwihariko. Urakoze cyane Sadu. Imana kurine. So mukore subscribe kuri Imanzi Sana TV, tubabwira ngo bantu mufite impano zigiye zitandukanye, abantu bafite ubugeni bugiye butandukanye, duhamagare nimero iri kuri screen tugufashe tukuzamura impano nkuko mubona izindi tuzizamura zigaca kuri Imanzi Sana TV. Imana ibarinde.